kudutabara mu gihe cy'amakuba. Amen. Shimirwa Nyagasani, uri nyir'impuhwe, uri nyir'imbabazi, ntawe ugize kwiringira ngo akorwe n'isoni. Niwe rugero rukurikiza, haba mu byishimo no mu makuba. Niwe uri Kristo, ntabwo uhinduka. Iyo tugeze aharengana hakomeye, niwe udutabara Nyagasani. Ntabwo ubiziza, iyo twashobewe, wowe ubwari Nyagasani. Ku mutima wiringira impuhwe zawe, kugira ibisingizo ku minwa yacu, turatira ibigwi byawe. Niyo haba ari ibitagenda neza, twese Nyagasani twiringire impuhwe zawe. Kuko Nyagasani impuhwe zawe zihoraho, imbabazi zawe zihoraho. Ufite ububasha bwo gukiza ibyaha, ufite ububasha bwo gukiza indwara. Wiringize Nyagasani, shimirwa Nyagasani. Nyagasani w'Imana itugirira neza, w'Imana idukunda, uri umwami w'amahanga yose, uri umwami wa buri wese muri twe Nyagasani. Turagusingiriza iyo neza yawe ko twakumenye, twamenye ko uri umwami. Uyu munsi twongeye kwimika Nyagasani, twongeye kwimika muri ntangiriro y'umwaka wa Kiliziya, dutangiye Adventi. Nyagasani turifuza kugutegereza, turashaka guhinduka, turashaka kuba abawe Nyagasani. Twaje twese ingeri zose, abakuyeguriye turahari Nyagasani, abashakanye turahari, abagabo n'abagore